Bimana ni muhumure Imana iraduhamagaye ngo tuyisange mu ngoro yayo dufashwe n'amasomo atagatifu kuri uyu wa mbere tariki 30 Ukuboza 2020 isomo rya mbere iryo mwara ya mbere ya Yohani umutwe wa kabiri murongo wa 12 kugeza kwa 17 twanatwange ndabandikiye kuko mubari ubyaha byanyu mubikesha izina rya Yesu namwe bageyi ndabandikiye kuko mwamenye uhoraho kuva mu ntangiriro rubyiruko namwe ndabandikiye kuko mwatsinze sekibi narabandikiye rero bana banjye kuko mwamenye Imana Data narabandikiye ababyeyi kuko mwamenye uriho kuva mu ntangiriro narabandikiye rubyiruko kuko muri abanyembaraga n'ijambo ry'Imana rikaba ribatuyemo kandi mwatsinze sekibi ntimugakunda isi n'ibyo ku isi niba umuntu akunze isi urukundo rw'Imana Data ntirumubamo kuko ibiri ku isi byose nk'irari ry'umubiri n'irari ry'amaso n'umwirato w'ubukungu bidakomoka ku Mana ahubwo bikomoka ku isi koko isira yoyo kamwe n'irari ryayo naho ukora ugushaka kw'Imana abaho ubuziraherezo iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ya 96 ijuru niryishime kandi isi nihimbarwe amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Luka umutwe wa kabiri murongo 36 kugeza kwa 40 igihe ababyeyi ba Yesu baje kumutura Imana mu ngoro hari n'umuhanuzi kazi Ana umukobwa Fanueli wo mu muryango Azeri yarageze mu zabukuru nyuma w'ubusugi bwe yamaranye n'umugabo we imyaka 7 hanyuma umupfakazi kugeza ku gihe cy'imyaka 84 ntiyavaga mu ngoro agakorera Imana umunsi n'ijoro asiba kurya kandi asenga nuko uwo mwanya nawe arahagoboka atangira gusingiza Imana no gutekerereza ibyo umwana abari bategereje gukira kwa Yerusalemu bamaze gutunganya ibyategetswe na Nyagasani basubira mu Galileya mu mujyi wabo wa Nazareti nuko umwana arakura arakomera abyirukana ubwenge yuzuye ubwitonzi afite n'ubutoni ku Mana iyo ni ivanjili ntagatifu bana b'Imana kubona Yesu ntibigira uko bisa dufashwe n'amasomo y'uyu munsi turazirikana ku mahirwe yo kubona Yesu mu isomo rya mbere turumva Yohani mu ibaruwa yandikiye ibyiciro byose ababyeyi abana n'urubyiruko bamenye Imana ariko akabasaba kuba maso no kudakururwa n'iby'isi dore ko iyo umuntu akunze isi cyane urukundo rw'Imana rutamubamo iyo urarikiye iby'isi urabibona ariko Imana ntiwongera kuyibona plus la chair est exaltée plus l'esprit s'abaisse uko umubiri uzamuka ukuzwa ni nako roho irushaho kumanuka no kurindimuka no kurindagira yewe iri somo riratuburira tukirinda ubwoko butatu bw'irari riduhuma amaso irari ry'umubiri irari ry'amaso n'umwirato w'ubukungu ibyo uko ari bitatu ntibikomoka ku Mana bikomoka ku isi rero gutegereza Imana tukayibona nibyo biduha ihirwe nyakuri nk'uko twabyumvise mu ivanjili uyu munsi baduhaye urugero rwa Ana wiboneye Yesu ababyeyi ba Yesu bari bamuzanye kumutura Imana mu ngoro y'Yerusalemu ni koko iby'Imana birya uwarambije uwarambiwe yatashye umuhanuzi kazi Ana yarategereje Mesiya ntiyavaga mu ngoro agakorera Imana umunsi n'ijoro asiba kurya kandi asenga none agize amahirwe yibona umucunguzi wa Isiraheli ibi nibyo bita kwigererayo nta kindi gikurikiraho usibye gusingiza Imana iyo imweretse agakiza agize amahirwe yo kubona Yesu bavandimwe si benshi bageze ayo mahirwe cyakora ugize amahirwe ukabona Yesu ubutomboye ufite ibisubizo urakira ufite Yesu afite byose babyeyi bana namwe urubyiruko kuri izi mpera z'uyu mwaka kwisuzume turebe ibintu byose by'amaraha twagiye twishoramo tukabihanga amaso tukabireba tukabirarikira ariko ikaba byaraduhumye amaso nyamara Yesu twamuburiye umwanya wo kumurangamira ngo tumurebe kuko ariwe gakiza yewe na benshi nitwamwitayeho abandi twivuguse mu byaha tugenda ku buryohe no kohoka kubitera soni twicuze umunsi umwe umugore yumvise uburyaryate mu muhogo we nuko atangira guhashima bukeye mu gitondo hahandi yashimaga hazamuka gaheri gato gakomeza kumuryaryata ari nako arushaho kugashima bukeye ku munsi wa gatatu abyuka kabaye ikibyimba kinini gitangira kumurya ubwo ntiyaragishobora kuvuga ajya abona kujya kwa muganga ari nako akomeza kuribwa cyane
muganga arangije kumuvura noneho hatangiye kuvuga aramubwira ati ntukishinge uryaryate bw'umubiri kuko ari uburyarya nyine buza kukurya kandi igihe cyose wumva utameze neza ujye wihutira kwivuza utagombye kuremba nguze bagutwaye mu ngobyi bana b'Imana icyaha kimeze nk'agaheri gato kaza ku mubiri ukugenda ugashima ari nako kakuzanira uburyaryate iyo ukomeje icyo kinyenga cyo kumva uburyaryate ugakomeza kugenda ugashima ari nako karushaho kubyimba no gushya mu kanya kikaba kibaye ikibyimba kinini gitangira kuzana ubabare none utanagishoboye kwishima kwishima biba byarangiye utangira kubabara igisebe kigatangira gutera uburibwe kigakuruma ukababara yewe ushobora no kurira kuboroga bitaretse nguko uko by'akanya gato ushobora kugira ibyishimo byo gusamarira mu cyaha ariko iyo kijya kuguteza ingaruka mbi ntikikubabarira cyo kiraguhanda kikakumvisha ibyo kukumvisha ukaba wagusha amazuru penitensiya cyangwa kwigorora n'Imana vuba utaragorama nibyo by'agaciro kandi burya kwisubiraho ni bya buri munsi utagombeye kubika umwanda ngo uzagire ikirundo cy'umunuko none se waba uringarani bana b'Imana nguko uko irari ridukurura rikadushuka rikatugusha rikatujyana mu rupfu rwa sekibi muri iyi minsi hari ubwoko butatu bw'ibiyobyabwenge bidukingiriza ntitubone Yezu uko bikwiye ibintu abantu n'icyubahiro ushakisha amafaranga wamara kuyabona ukagwiza imitungo ariko Imana ntongere kwibuka ko ari yo yabiguhaye ukihenura ngo ntacyo tuvugana n'Imana Mana ucunge ibyawe nanjye ndimenya ndihagije ibintu bikaguhuma amaso aho kugira ngo ubifashishe abandi ahubwo n'utwo bari bafite ukatubambura kubera inyota y'ubutegetsi n'ibintu ugashaka gutumbagira mu cyubahiro n'amakuzo ugakandagira bari munsi yawe ukiremereza ukirata ukabahonyora ye baba we naho irari ry'abantu ni uburyo abantu bamwe bakataje mu itera nyuma byo kwiyandarika no kwandarika imibiri yabo igitsina kigahinduka lopium icyo byabwenge ku rwego mpuzamahanga nta muri mu gikora ngo urangire neza kubera kurarikira abagabo cyangwa abagore b'abandi ntukikoze ingoro y'Imana ntugisenga uko bikwiye hari abantu bamwe irari ry'umubiri ryahinduye abasinzi akirirwa areba filime z'urukoza soni yajya kuryama karara birota bwacya akazinduka avuga ibitera soni yego muvandimwe ibyo byose wumva kandi bikakuryohera kubireba no kubivuga ku mubiri bishobora kukuryohera ariko iyo bigeze ku bwenge no ku mutima birasharira n'uburozi lopium icyobyabwenge birakurangiza ukayoba ukagusha amazuru kagaheri gahinuka ikibyimba ngaho shitani dutegera ukishima ukishima ukishimagura ukishimisha by'akanya gato ariko nyuma yaho ukazamara umwanya munini ubabara haracitse ibisebe uri kuganya ingaruka z'icyaha indwara z'umubiri n'iza roho bitabuze bantu mwataye ingoro y'Imana mutagisenga mutakikoza Imana ni mugaruke vuba na bwangu ujye ushaka akanya ko gusura Yezu kenshi mu ngoro visite au saint sacrement umurangamire muganire umushengerere nawe umwibonere atari ukumubwirwa gusa muvandimwe ugize amahirwe bikagukundira mbere y'akazi ukinyuza mu kiliziya ukamusuhuza wanava ku mirimo ukongera kumureba uwo ni Yezu kandi ujye wijyana nta bikubwirije nibwo uzibonera Yezu neza nuko nawe ukagira amahirwe nk'ayo Ana yagize abonye umucunguzi nutanabona kiliziya nawe ubwaho uri ingoro y'Imana kandi Yezu yigize umuntu niyo ngoro nyirizina y'Imana le vrai temple de Dieu c'est Jésus ariko niba waramwakiriye neza kuri Noheli agaturi wawe mu rugo rwawe mu mutima wawe naho ujye umushengerera umurangamire mu isengesho ijambo ry'Imana buri munsi ariko byagushobokera ukagera no mu kiliziya niho Yezu ari ku buryo bwa nyabwo imbere ya tabernakolo byaba akarusho nawe ukamwakira nka Ana mutagatifu Teresa wa Calcutta ati le temps que tu passes avec Jésus au saint sacrement et le meilleur temps que tu puisses passer sur terre utomba ukabona kanya ko gushengerera ko kuganira na Yezu uwo mwanya wamarana na Yezu nicyo gihe cyangombwa kandi cyiza kiruta ibindi bihe byose wamara ku isi amen urakoze Yezu nanjye uyu munsi mfashe umugambi wo kukubona ngo twiganirire nibwo nzishima nyabyo bana b'Imana nimugire Noheli nziza Padiri Masumbuko Ladislasi wa diyoseze ya Cyangugu.